bakunzi ba mr joyinda mwongeye kwirirwana amahoro mu makuru tugiye kubagezaho n'uko em makumyabiri yabikoza amabara akomeye cyane aho em makumyabiri imaze guhanura indege yaroni ndetse bikaba bivuga ko bije guhurirana n'uko perezida gisekedi agiye kwirukana uyu muryango ndetse mu myaka 20 ubasheje kumara ku butaka bwa congo ko nta musaruro wigeze umurikwa muri iki gihugu cya congo kimwe nk'uko ibi byose bije bikubitirana ko n'ibi bibazo bari bamaze guhura nabyo ndetse aho ibintu bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane mu yandi makuru tugiye kubagezaho ni uko uyu muryango wa loni waje kugaragaza ko waba umaze kuhohoterwa mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi ndetse ukaba ukimara kubona iyi mesaji y'ukuntu baba bahohotewe byaje kubabaza imitima y'abantu itari mikeya ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze ibintu bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane aho roni yaje kugaragaza amarangamutima yayo ndetse ikavuga ko byanze bikunze ngo habayemo ibintu by'ikimenyane ndetse bikaba bivugwa ko iyi ndege ije guhura n'ibibazo bikomeye cyane ikazaguanurwa ndetse hafi y'umupaka wa uganda ndetse rwanda ndetse utavanyemo n'igihugu cya congo aho ibintu bikomeje kuba ikibazo gikomeye cyane ntawavuga aya makuru ngo yibagirwe ku bintu biri kugenda bibera hirya no hino bibi yaba ibyiza rero mu byo niyemeje nuko ubu kuri izi saha ngiye kuzajya nkoresha ibikoresho bimwe na bimwe bigasohoka cyangwa se ntibisoboke ndetse ubungubu kuri izi saha ibintu bikaba bimaze gufatwa n'izindi ngamba zikomeye cyane aho emu makumyabiri na gatatu yabashije kwandikira uyu mayize gatumbi amubaza uko byazagenda mu gihe kijyanye n'amatora gusa mayize gatumbi nta kizere yaba yifitiye bitewe n'uko akunda kubura cyane rimwe na rimwe ndetse bikaba ngombwa ko ahasanga umuntu n'uwo mumeri we ariko yaba atari we ntibigire icyo bitanga reka rero tubashe gusohoreza amakuru hano ubu bugiye mu nyakibande ndetse ibintu bikaba bimaze kuba bigiye gukomera kuri izi isaha ndetse aho emu makumyabiri na gatatu ifite kuzajya mu mujyi mukuru ahasigaye ugakora iyo bwabava iyo bwabaga asigaye uyu mukobwa ntagaceye hano kuko hakunda guca abantu benshi cyane ndetse ubu ngubu bikaba bivugwa ko byanze bikunze ibintu bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane none se ubungubu nkawe ubibona ute nk'umuntu ukuze cyane ndetse aho ibintu bimaze kuba ikibazo ndetse igiseke di akaba ari kunyigisha ndetse nawe ubwe byaje kumunanira mu yandi makuru tugiye kubagezaho ndetse ubu ngubu umuryango wa loni ukaba ugiye gufatirwa ibyemezo bikomeye cyane ndetse aho emu makumyabiri na gatatu ibonye ubushobozi bukomeye cyane bwo kuba bugiye kwivugana iyi ndege ndetse ikaba imaze kuraswa na emu makumyabiri na gatatu we nakubwira ko utarakora sabusikorebu ndetse cyangwa se sabone iki ni cyo gihe cyawe ubasha kubikora hasigaye ubundi tugendane gatanu kuri gatanu kimwe nk'uko kuba duhari ntabwo ari ku bwacu ni ku bwanyu ndetse niyo mpamvu mukomeje kugenda mudusamura ndetse munaduha sapote mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi ndetse tukaba tubikesha mwebwe aho ubungubu kuri izi saha umuryango wa runi rero mu myaka makumyabiri n'indi iminsi yarengaga ukaba wabashijwe gusezererwa n'igihugu cya congo gusa nubwo bitari byemezwa gusa byaje gusohoka ariko igisubizo bategereje icyo umubyeyi mukuru ndetse akaba ari perezida giseke d'kirombo akaba ari we utegereje igisubizo nyuma y'ibi byose aho bikomeje kugenda biba akaduruvayo gakomeye cyane ndetse umuryango wa roni wowe ubwawo ukaba waje gusobanura impamvu ibi bintu byabaye ndetse bamwe na bamwe ntibabyubahirize igisirikare cya faridese n'ubwo ari kinshi ndetse kikaba gifite intwaro zimwe na zimwe zitandukanye no kubngu kuri izi saha zibashijwe gukubitirwa mu karere k'ibiyaga bigari ndetse aha ngaha akaba ari mu majyaruguru ya kivu ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze ibintu bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane aho maze kumenyana nawe bikaba bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane kimwe nk'uko umuntu wese amenya ibibazo bize ndetse ubu bikaba bimaze kuba ikibazo ndetse ubungubu kuri izi saha m makumyabiri na gatatu mu byabashije gusinyira ni uko yabashije gusinyira ko byanze bikunze bagomba guhangana n'uyu umutwe ahasigaye ubundi bakivugana amazi bidatinze ndetse kimwe nk'uko ibintu bikomeje kugenda bihindura isura ndetse aho abasirikare benshi cyane bamwe na bamwe batangiye kujya bitoza ndetse bakanakora kare ndetse ubu bintu bikaba bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane aho mu makumyabiri na gatatu hitabaye ibintu bikavugwa ko rero byanze bikunze iki gihugu cya congo kigiye gushakirwa umuti wa wundi urambye aho kugira ngo ibi bintu bikomeze gucya kimwe nk'uko nta n'umwe uzi iherezo ry'ibi bintu byose bikaba bimaze kuba ikibazo agaterera agatereranzamba cyangwa se akarushya nzamba aho ibintu bikomeje gucanga abantu ndetse ibi bintu tukaba tugiye kubirangizamo hafi amezi atanu ariko nkaba naragira icyo menya ndetse ubungubu aho ubu kuri izi saha ibintu bikomeje kuba akaduruva gakomeye cyane ndetse aho ubungubu bimaze kuba agatereranzamba cyangwa se akarusho nzamba nange ubungubu kuri izi saha nkaba narimeze nk'umuntu utameze neza ndetse ubu bikaba byari biri kugenda mu gihe muri kumwe n'abantu benshi cyane nta wabasha kubahangara bitewe n'uko ibintu bimaze kuba ikibazo kiri public ndetse bikanavugwa ko ubungubu kuri izi saha umuntu ashaka kugurisha ndetse no kugira icyo icyakorwa hagati y'uyu mutwe we mu Makumyabiri na gatatu icyakorwa neza ni ikihereka amakuru yacu rero tubashe kuyasohoreza hano tugiye kubazanira ayandi yo kuri emu makumyabiri na kabiri na gatatu ndetse na fari